Amazina yanjye nitwa Ingabire Butera Jean ariko abenshi bakaba banzi nka Butera Nodes ndi umuririmbyi cyangwa se umuhanzi niwo mwuga wanjye nyakuba chairman kubona aho umuntu ahera naho asoreza avuga ibigwi byanyu avuga ibyo mwadukoreye nk'abanyarwanda n'abanyarwandakazi biragoye ntaho wahera ntaho wasoreza ariko njye ndibuka nyuma yuko muhagarika genocide yakorewe abatutsi mu 1994 haba ku muryango wa papa n'uwa mama nasigaranye n'abantu batatu hanyuma ariko nta gihe cyaciyemo babiri nabo baragenda muri abo babiri hari harimo na mama wanjye nsigarana n'umuntu umwe n'uwo muntu umwe nawe yari mutoya ubundi yari akenewe nawe kuba yabona umuntu umurera ariko afata inshingano zo kurera akana yarasigaranye ariko njyewe tuba mu kazi gato cyane ubuzima bubi kibazo hanyuma akajya ashaka uburyo kitwabaho abona akazi ku bwarimu aragenda ariko akabona ahantu kure cyane bikajya bituma ansiga mu gitondo nka saa cyenda z'ijoro ndetse akagaruka bitinze nkasigara muri ka kazu ako kazu twakitaga ikibahima kubera yuko nyine katurutiraga kuba hanze nkasigara muri ka kazu rero nari mfite akadefu nagiraga ubwoba natinyaga ijoro nkavuga semana yanjye no ibintu bizashobokara hanyuma nza gushaka tekniki ndavuga rero ubu bwoba ntago bizashoboka njyewe ntangiye guhangana n'iri joro n'amanywa nzajya ndara nsakuza mbyuke nsakuza ndirimbira hejuru ku buryo niba ari umugizi wa nabi niba ari umujura niba se wenda ari igisimba kuko narakana gato mvuga n'igisimba cyansanga mu nzu kikananjye cyangwa se umuntu waba yamenya amakuru akavuga ati uyu mwana w'umukobwa ari mu kazi uko wenyine nanamuhohotera ibyo bintu byose nibyiteranya bikumva rwa rusaku biceho bivuge biti kano kazi kararinzwe ibintu narabikoze tekniki icamo nta kintu nabaye hanyuma urwo rugendo natangiye amashuri abanza primaire ndayiga irarangira ariko mu kurangira tugera ko bavuga se none secondaire umuntu arabigenza gute ibintu byari ibibazo turi kubunza imitima tugera gute dusanga mwaduciriye inzira nyakubahwa chairman secondaire narayizi irarangira nta giceri mutwishyuriye ibyo ntabwo byarangiriye aho ngaho na université nayo ndayiga irarangira ariko hagati ubwo ngubwo niho natangiriye n'umwuga w'ubuhanzi n'ibiki n'akantu kagenda kaboneka akantu n'amafaranga nyako ba chairman noneho hanyuma ntangira kuvuga rero ibintu biri gucamo akantu kari kuza fine ariko nakomeza n'amashuri nta kibazo nkomeza no mu cyiciro cya gatatu cya kaminuza cyangwa se masters cyakishuri cyakishuri ndibona ku ishuri ry'abanyamerika riri hano mu Rwanda ryitwa Oklahoma Christian University njyayo bankubita ibiciro nkabona ibyo biciro birahambaye biri hejuru umuntu umwe arambona avuga se ko mbona uri ahantu gutya amafaranga ubwo ntaguteye ubwoba ndavuga niko bimeze arambwira ati rero genda ushake kimwe cya kabiri cy'ayo mafaranga kubera yuko andi yose asigaye gouvernement y'u Rwanda mubereye umuyobozi nyakuwa chairman barabirangije barayishuye umubyeyi hanyuma urugendo rurakomeza nyakuwa chairman murumva nababwiye akantu karaboneka nari mfite inzozi nyinshi cyane mu nzozi nyinshi zaciyemo n'izitaracamo hari harimo no kubaka inzu kuko naravugaga akakazu nakuriyemo gatoya nkeneye inzu nini ku buryo icyumba nzajya mba naryamyemo atari cyo mbyukiramo urwego rwo kwisanzura hanyuma nangira gushaka rero ahantu nagira Kigali nkabona akantu kakabanza gatoya ntabwo bishoboka ahantu hose nkabona ntabwo mishimiye ndakomeza nyakuba chairman fatanyije n'umufasha wanjye Clement turamanuka turenga kiriya kiraro gahanga ehe tubona hariya agasozi hejuru ahantu bita
tugera ahantu bita Karumuna ubwo nuko nguko twinjiye Bugesera nuko nguko ninjiye abantu ba Karumuna barahari na Bugesera muri rusange twageze muri uriya musozi yako wacu amazi tureba kare akagera wahagaze ari amazi uhita ubona ari urwererane ibintu byo kubasana nyaborongo ntabyo ushobora kubona twese tuvuga naha nta nahandi naha twashakaga nitwaza twenyine amakuru nitwayiherana dushaka bagenzi bacu ba Tom Close ba Platini ba The Ben abartiste batandukanye ndetse n'inshuti z'imiryango ko twari twarabonye n'imiryango turaza turubaka ariko muri yo process nyako wa chairman bana banya Kigali nabo ntago baboroshye na bacane bamwe muri bo ntagari bose bagucinege baratangira bavuga se riri yashyamba mugiyemo muhunza iki mugiye mu ishyamba kwiyahura mu noneho bakatubwira bati rero niba muri abantu bigize abantu bakunda ibidukikije amashyamba mutwemeze mugende mu mashyamba ya za Nyungwe tubabone tubashime tuti mwarakoze cyangwa na Nyungwe niba bana ntoya yana mwambuke muri bya bihugu by'abaturanyi hirya tubemere nyine nk'abantu bakunda amashyamba umuntu rero w'inshuti yawe ukwegereye akizemo ako kantu ntago ubura kugira mikikango ariko nyako wa chairman ikintu cyadukomeje tukaguma muri ubu Bugesera ni vision yanyu nuko twizerera muri mwebwe twaravuze tuti twarebye vision mufitiye urwanda tureba vision mufitiye buno Bugesera no tukishira tukiganiza tukavuga ariko situvugishije ukuri umusaza agize gutya afata ikibuga agikubise mu Bugesera afashe imihanda nyako wacema hano hari abantu bace muri iri ya mihanda yakanga baza hani Bugesera bakifotoza bakabeshya ngo bari bari mu Burayi kandi bari bari mu Bugesera ukareye ibyo bintu byose kavuga ati ndaguma hano byanze bikunze turahaguma bigenda neza turatura turatekana ariko noneho nyako wacema ikintu mwadukoreye nk'abantu babajene turavuga ngo mwakoroza umuti mwadukoreye umuti mu buryo butabaho tugiye kubona tubona mu buryo butunguranye mwebwe na madam mutubereye abaturanyi Bugesera none ibintu mwabishyize ku rundi rwego nyako wa chairman ibintu ba bantu baduhamagaraga batubwira mwagiye mu mashyamba mwagiye mu iki byose wajye kumva umuntu araguhamagaye allo wanchati yakamanza niyo kaba 15 kuri 5 ariko nanye ngatura mu Bugesera ugatibuka amagambo yakubwiye kwambira umva zamuka mwijuru rya gasogi naho hari ibibanze n'imiturire Bugesera bwararangiye byari hatari itariki ya 15 yaratutindiye sinzi umuntu wayishyizeho ni kure bitabo kuburyo mu rwego nyine rwo kuba tayari tuba tumeze kurya kuvuga uti nta wamenya ushobora kuba uri gupita afite aho ngaho ukabona akantu k'agafomu kariho igipfunsi pa ukabura teye uri manukiye uragiye ukagenda utanaseze abanyabugesera barabizi ko kageso guca aho batanaseze ataba ari ubwa mbere bagakoze ariko nuko nguko turi tayari nyako wa chairman yako wacamana rigiwe uhura n'abantu bakavuga ngo iryo terambere n'iryo Kigali ahandi hose ntari hari nibiki kandi bakuzi gatabwira ariko murabizi ko aho handi hose ari homba kandi babaza ukuri bakabura icyo bavuga zanwenwe zabo bakazishyira hirya ukabaho kuri nyine ukikomereza rero ntago twabona ukuntu tubashimiranya ko wacamana twatwana twari duto tuba muri twatuzu tudupfubyi tudafite icyerekezo tudafite uwo tubwira tutazi ngo ejo bizacya bimeze gute mwaratureze turakura tubamo abantu bakuru bazima aribo batwebwe kirenze kuri icyo twarashibutse natwe twagize utundi twana twana twacu ubu ngubu iyo
Iyo turi kuririmba ntago turirimbishwa n'agahinda. Turirimbishwa n'ibyishimo. Ni bamwe mu banyarwanda bato bishimye nta stress bafite. Kubera yuko babona icyizere mu babyeyi babo. Nyakubahwa Chairman, iyo twebwe baraye ijoro nitwe turibara. Nitwe tuzi aho tuva naho tugana. Iyo dutekereje ku bintu byose mwadukoreye tukaba abantu nkabampagaza aha ngaha ndimo kuvuga gutya ntarigeze mbona yuko icyo kizere gishoboka. Twumva tubafitiye umwenda munini. Ni umwenda tutabona ikintu twishyura. Ni umwenda udashobora kuvamo. Gusa nk'Abanyarwanda nk'urubyiruko nk'abajene ikintu twabizezanya ko baca amana. Nuko turi bato batari gito. Turi bato batari gito kandi ikindi twabizeza nuko ahana hariho hose muzashingura ibirenge muzizere yuko twahateje intambwe niwe intambwe zacu zishingiye muradufite kuri ubu nejo n'igihe kizaza. Ngana ku musozo nyakubahwa Chairman, aka ni akantu kanjye ariko ndabizi yuko nawe Nyabugesera benshi tugahurijeho rwose pe. Gahunda nirangira mwaruhutse ibintu bimeze neza tukabibabwiye yuko twebwe turi tayari inkoko niyo ngoma ariko ibintu nibigenda neza mwabonyemo umwanya mwaruhutse muzagire gutya mudutungure nyakubahwa Chairman. Mudutumire nk'Abanyabugesera b'abaturanyi hariya mu rwuri rwanyu kabisa. Sebyo. Tuze. Tuze nyakubahwa Chairman, dutaramire ziriya nyambo, twishime. You know, twinegure mu kinyarwanda niyo habaye ibintu nk'ibi habaho no kwinegura. Tuze twinegure ubuzima bukomeze neza. Murakoze cyane. Hanyuma rero turi kumwe FPR oye! Murabizi mwese yuko FPR ari umuryango w'abanyarwanda wakira bose udaheza ndetse n'ibigwi byawo bibonwa na buri wese. Rero ndagira ngo mumfashe n'amashyi menshi cyane. Menshi cyane ariko menshi. Twakire umubyeyi Madame Kabarisa uhagarariye ishyaka rya PL afite byinshi bikomeye yavuga ku muryango wacu. Amashyi menshi murakoze cyane.